nari nigiriye ngo bakusubukura amaguru mashya kuko imari ziye kuboneka habisubukuye ubu rero ngo mfatirane umubisha nari asoko ryahariye yari mfatana kandi urabona ko ibintu byarabuze bigiye kuza ntamufatira ariko iravuga se ngo ni matoha umuntu yambwiye bwundi yari yambwiye ko mbonera undi muntu kandi uwo mbonera asimbura ka kantu nabonaga kamanenga neza ariko yambwiye ko afite undi ubusinda mwizera ne atamunyeretse bisabe ko muhamagara nawe amubona kuko ntago narajya nkora mu bizamini derage kunyicisha izuba bikanze muhamagara kwanza kuko ntabyo hello yes boss salam petit yes ke byiza kumuhamagara nane niba ashaka kuguhamagara yego Nari manutse rwose numva ngiye guhita gutera isimu kugira ngo ngiye icyo tuganiraho nawe. Nenda kugira yuko rya soko ryafungutse. Ryafungutse. Nange bamaje kunyohereza email. Noneho uko nakazi kagiye gukorwa. Najya mbanze nkwizeze ko cyakigabo ngo ndatera namaje kugishyira ku ruhande. Ndatera namushyize ku ruhande mu bibazo turi kurwana nabyo ndatera ntawe urimo. Ntabwo najya mpora gucyo ibihombo bigiye kuzanyica. Izuba rinyice mpombe gira. Ani matoha ya gat. Katse mahamagara. Agomba kumunkiza. Bitabaye ibyo naba ntabo nabasigaye. Twose tushyizeho. Umva ntabwo ibyo byo ndimo ndashaka tuvuga nibyo tuvugana vavu. Kinda byanatera kunyita natera se utakora igikorwa bimaze iki? None se buriya boss. Yes. Ntacyo wagora ku buryo nazajya ashaka ibyangombwa byo kujya hanze yakizajya bikora. Ako kamo. Ahubwo haragatekerezo washyiraho kuri iyo ngingo. Ndaga tuza kubivugana bitari. Ibyo turaza kubivugana ari ku ruhande. Hanyuma rero kuri ako kazi. Ba bana bamajirwa nabo bamaje kunyohereza email. Umuzigo namenye yuko usize ngeze uri mu nzira uri kuza. Okay, nyakije bene tuza kugufunga kugonere muri kuri wa mudugudu. Okay. Muri sesabayori. Sesabayori. Akandi kano nashaka kukubwira. Nizere ko abashoferi bari bari kuri gahunda. Aba ngaba bari tayari. Abashoferi bari tayari, imodoka ari ziri tayari nta kibazo nshaka kuza guhura nacyo nka wibuka ibyatubayeho ubushize. Baryamye amajanje. Umukozi wa mbere muri bariya nari nazanye ntago. Wimbwira wambere ibyo wimbwira icyo kintu ntawe gishaka mu matwi yanjye mbwira ngo nzanye umuntu fanya ubu minota itanu ugezeho wengezaho ntabwo mbaje ngo wundi we muzane murebe wimbwira kuri telefone bimaze iki ako se utamenera ibanga kandi kero kwavuga ntabwo ibyo byo kubabwira bindi weza n'umuntu za n'umuntu ugira vuba mbari batanu kwaje agiye kongera gira vuba icyo nagomba kugukiza ni ndatera akazi gasigaye nakawe sawa icyo ugomba kumbaza ni amafaranga numva reka duhure tubivugane neza okay kanze muri sesabayori ubu ngiye gufata imodoka yari ndaje okay manuka duhure sesabayori sawa ngo kagiye za Dubai nahamagaye arabona ngiye ndimo n'ibyo ngibyo inzara imeze nabi yanda yagiye amaze kugenda nsigaye mpagaze nunarumye kubera kubura imari barimo se wiwe ko adakingura ko se abantu naboherereje bahageze cyangwa ibaze biriya bikozi bitahageze aya mafaranga bigashaka yuko aca mu myanya y'intoki ariko ngiye nanakikorera pe ngiye nakikorera gucuza muri iki gihe no gusahuranwa iyo udasahuranwa urahomba urahomba da
Amasoko atagiye gusohoka. Ko atagiye kuba. Undi si ukugenda nkamusoza nkamurangiza. Reka kuba umuntu yari yarabaye boss ari inzira ndende aba yaraciyemo. Si ibintu biba bivuze ngo abakozi ni Kampala. Nshaka no kukikorera. Si uyuwe ko adakingura. Uze ni gare se se bibyana natumye ntibirahagerara bigiye kunsiga nta muturage ndatera ndatera amakuru amakuru meza uri kugakinyine nawe urabyumva hanyuma se abakozi nohereje baje oya nta numurangiraho kandi hari bone ntegereje kose bahora cyane nabo akoreka mu bahamagare ku ngi njya guhaguruka mu rugo ntabwo ufite ngira ngo umudamu atabona ahantu ngiye ariko we byihorere boss we byihorere umva bananze nge nakikorera rega utazajya ubona turabakire hari byinshi tuba twaragiye dukora nuko tuba tugeze mu rwego rwo gushyira abakozi iyo byanze nge bitanigira no mu kazi icyo nshaka ruko misirangira nta kindi reka muhamagare mubaza aho ageze Wiye, alo. Ariko se mwebwe iyo umuntu ababwiye akazi mukagenda musyogoka musyogoka nk'akanyamasyo ugeze he ko ngeze kwa boss nkasanga ntuhari. Ngeze kwa boss usanga simani. He. Ndahazi. Ugiye wayubye se hagarara ku gipangu ku marembo hanyuma dusoke ariko nimugakerereza abantu. Kuna guhamagaye telefone yeye yabaye ngewe telefone iba yanzimye na ni isaha iba yapfuye ariko mba nagiye muri mission ntago nibagiwe ko boss yari yanduhaye indi mission uyu munsi naje hubwo ngo bimeze bitese ari hano hafi rwose eh ari hano hafi kiravuba kiravuba kuko umuntu ndere mariza tumaze kugera ina kikarisha kuba kiza kubabeza tarahari bataraze ya je reka reka ze tubikora okay reka murebe hano ku irembo dore boss rero yatubuze kandi saha zageze yantutse bya data ubuse ari mu gipanga arahari noneho wowe rero ugende wanutse bya data kuko wa mbere yaramwirukanye kubera ko yagenaga isokefe ubuse tuba turi kuri misikaze ubutwaye ari iki utwagiye wagiye uyu muntu iyi misi arayikora iyi misi igombi irangire ibe final uyu munsi byange se ndashaka kubona uburyo bwose ariko iyi misi igomba kurangira abantu batagiye gahunda bara gukurana n'abantu batagiye gahunda akana kuko kamaze gusaza kamaze kuba nkakajije akora nti gashobora no kumvamo ubundi akarukamaze kurara kakiye eh wagira ni kazi byo kajemo iyi si inshuro ya kangahe inshuro ya kabiri bahageze bose Salamu salamu. Waturi tayari. Salamu boss. Salamu boss. Meza. Hako, iyo mubona umukire abategereza mwageze ku buryo nta kazi mugikeneye gukora.
tubabarire boss rwose nta kibazo. Tuba turi tayari boss, ntuzi se imbogamizi zikigiye mu nzira mbuti yaje ziba zabaye nyinshi. Eh, okay. Tugende tujye mu kazi. Haburumwe waruhari bushize? Eh uyu yarahari nuko yari yambaye za maze. Kwanza umugambo arawuze. Uyu arawuzi n'uyu nayo nawe umusobanuriye. Uyu n'usimbura nde? Wawo ndi wagiye kukuriya nabonye atagira ibanga. Ndabona narakara cyane uyu mugambo ndabasha ko yashobora. Ndabona nta mikino. Ndamwizeye. Ahubwo marunizeye n'urebye ndabona uyu nguyu yashobora gusoza umugambo. Uyu niyo mpamvu namuhisemo uyu arabishoboye cyane. Ahubwo tutanatinze. Wari nakashaka atangira nakashaka. Ambo. Boya bako ikira kakimeze akazi ko kwa mugenda mwiteguye kuburangiza neza mukakuraho umuntu ukora umwanda umva mugende mujye muri kira gikapu mufate ibikoresho hanyuma mwitunganye reka mbimvugana na boss esa buri yakari ubonye rero karakaze ariko ha undi wa mbere w'impamvu na mwanze ntabangagira ariko karakaze ni bushari no kudwinga Wana ibonye. Arita kuri umwanda. Eh. Okay. Niyo mpamvu. Eh haranisa rwose. Bara icyo nshaka no kugiye uyu munsi mwaramukuye umwanda. Nizere ko ariko kwidirisha urabizi byanjye nta bintu byo gutinza. Iyo nahinduye abakozi yabivuze na yanda bari kwidirisha. Okay, idirisha. Idirisha rirahari. Umva, n'ubwo tuzashangira gafanta nimara gukimuka. Musha kuzamu kitu zisangi na kuidiri. Hai, choni choni yungu kuundi la boss. Uje, banyi, ichu chaka, kuraho. Ako kai. Kuraho. Mbarero mngani, wa mchire jenda vizi, sangwe mbi menye amanu kamuri ziri ya nzira, atuwe muru wa mudugudu wa hano hepo, Muri sesa biyore. Eh muri sesa biyore. Iboro ze ziri hari ya namataje ni hari na mamodoka ni haba paritse. Imari ye ni hibiri. Nabazamwe ni ho bari. Ubu rero wowe ugomba kumenya ubwenge. Nukuvuga ngo n'ukibara kubona manuka hari iki. Uhite witsimba mu hari iki. Witsimbe ku buryo. Wabonye ukuntu inkare yitsimba. Ni umuntu ayikandagiye ntago yumva. Uko nanjye nyine ni hari ya mu mazi hagati niho mita nitsimba. Akimara kumanuka abaramanuka bakunda kumanuka bari kuri telefone uwe ni kuvuga ngo uhite umutera haba mu mpyiko haba mu mutima urumva icyo ushikira aba ari cyo ufata mbere gusa icyo nzi cyo ko tutagomba kumusiga ari muzima amafaranga twaba tuyavuze twaba duhombye burundu dushobora no guhita duhita tujya no mu mwanya we natwe bagahita baturangira erega iki ni ikiraka twiyemeje kandi tugomba kugisoza eh nta mikino ihari eh ko numva nta mikino ariko ni gahunda tugende turamusoza uri tayari tayari genda witsimbe hara mu mukoti mva ntunze kundaburiza tumufungira amaferi bwite tumutare se tumusoza ugire ikibazo
biki? Niko. Biki muri mu biki? Yes, wewe baramwishye mana nyagatare.